gito cyane ariko ibyo byo byose aho tuzogereza niyinga tuzoba tohe twumvikana hanyuma turashimye ko turi hano kugwa impamvu zo guhimbaza imana abavandimwe bakoze ibimana bateguye umukutano mwiza ungana gutya munini uremereye cyane gutya imana ibaho umugisha ndanezerewe kongera gukandagira hano kuri uyu musozi kubwo impamvu zo kuririmba no kuvuga Imana. Ni byiza cyane twarahabaye hambere abandi benshi bamwe kubera ko haba nabaye iminsi mikeya hari abantu bamwe ntayemenye ariko turanezerewe cyane. None nasaba iki kintu kimwe iteka iyo tugeze imbere y'Imana ntabwo Imana yoba yaraciye mu bakozi b'Imana kugira ngo bategure umukutano ungana gutya kubwo impamvu za gusa. Byanga byakunda hari icyo Imana igendereye ku bugingo bwanje cyangwa se bwawe. Rero mureke tugerageze kuganiriza imitima yacu, tuganire n'Imana, tuganirize ubugingo, twumve icyo Imana ishaka muri iyi minsi yombi. Amen. Twumve icyo Imana igambiriye hari icyo Imana yakora ku buzima bw'umuryango wawe cyangwa ku buzima bw'itorero cyangwa ku bugingo bwawe. Amen. Kandi ibyo turabyizeye twarabisengeye turi iwacu kandi namwe mwarabisengeye rero ahantu ni hano mwanya n'uyu kandi isaha ni iyingiyi. Uri mwiza Yesu Kristo turaguhimbaje tugushize hejuru uri Imana y'igitangaza kukuvuga ntabwo twobirangiza ni kumwanditsi yavuze ariko mu mpamvu nkeya cyane zotuma tuguma kuvuga izina ryawe nuko wakoranye imbaraga zidasanzwe kuva isi yabaho ni wewe wayiremye kugeza ku bantu ni twebwe ni wewe waturemye imbaraga zawe zigaragare kandi zigaragarire mu mitima yacu amajwi yacu ntakumvikane ibyo bazosoma ntibikumvikana ahubwo hazumvikana ijwi ryawe mu mitima y'umuntu twebwe tutabashije kumenya uhimbazwe kuko uri Imana iteye ubwoba uhimbazwe kuko uri Imana iri kumwe natwe uhimbazwe kuko uri Imana igiye guhindura ubugingo bwacu uhimbazwe kuko uri Imana igiye kutuganiriza uhimbazwe kuko hari ikindi kintu wagambiriye wenda gukora muri iyi minsi muri iki cyumweru muri uku kwezi kwa 11 impera z'umwaka
Yesu mwiza we lodeda shenegeria safaye tugiye kuguhimbaza mu magambo ariko kandi ushimye cyane kuko ufite izo mbaraga zo guhindura batwerwe no kutwigisha tugabasha gukira no gukomera mu gakiza himbazwa Yesu uri umwami utabura guseruka muri byose warakoze reka turirimbane twese duhimbaza Imana mu karirimbo kamwe kugira ngo tuze kumva ibindi habwe icyubahiro Yesu ayi yo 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 Yesu yaravuze zagaruka vuba bijanire kwa data tubaniteka Yesu yaravuze zagaruka vuba bijanire kwa data tubaniteka Yesu yaravuze zagaruka vuba bijanire kwa data tubaniteka inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana yukwidukunda we inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana yukwidukunda we inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana yukwidukunda inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana yukwidukunda inyanja inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana bima sila veje ayi inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana yukwidukunda bari bahari na mawimbi na upepo wavuma utu uongoze Bwana we sila fe bari bari na mawimbi na upepo wavuma utu uongoze Bwana tuvuke ngambo bari bari na mawimbi ai na upepo wavuma haleluya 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 tenda miujiza Yesu inyanja inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana yukwidukunda inyanja inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana yukwidukunda haleluya hey! Bwana sifiwe tuzamuri Imana yacu biganza we tuvuga ngo haleluya tuzamuri ibiganza tukoresheje ibiganza byacu oh haleluya Imana ihimbazwe wa mugabo nta bwenge yagiye nta rwandiko agira ngo arinjira uko abandi binjira ndashima umusaraba ndashima yavansisayo ariko cane cane
Dashima umwami Yesu Dashimu musaraba Dashima yavanziza ariko chane chane Dashima Dashima dashimu musaraba Dashima yavanziza ariko Wahima pita silabe desage Dashima dashimu musara Dashima yavanziza ariko chane chane Dashima Hallelujah Komera imana mashi cyane kongera amashi menshi ntabwo nzaba yesare yambere ubukungiro nawe tazambe mukira azambere ubukungiro Oh,
mwanya wadusize